Ndabasuhuje cyane bakunzi ba Inkone TV, njyewe ubasuhuza ni Habamungu Gaspard. Uyu munsi tugiye kubagezaho kode ushobora kwifashisha kugira ngo ubashe kumenya amakuru ajyanye na telefone yawe cyangwa se n'ibyo ukorera kuri telefone yawe. Iyi kode rero ariyo *#221#, igufasha kumenya amakuru menshi atandukanye, cyane cyane kumenya nimba hari abarimo bariba amakuru akorerwa kuri telefone yawe. Iyi kode kandi igufasha kumenya neza nimba iyo uhamagaye cyangwa se iyo wanditse ubutumwa bugufi n'ibindi ukorera kuri telefone, ayo makuru nk'ayo ngayo urimo kwibwa n'abandi bantu. Iyo uyishyize muri telefone rero iragufasha kugira ngo ubashe kubimenya neza, kuko iyo arimo aribwa uhita ubona nomero arimo aroherezwaho cyangwa se nomero irimo irayiba. Iyo uyishyize muri telefone yawe uyiyemejemo kuriya tuyikweretse, uhita ubona nomero irimo kukwiba amakuru yawe. Iyo ntayo nabwo uhita ubibona, nta nomero ubona iri kwiba amakuru yawe. Ibi kandi bikunze gukorwa nanone n'abantu babana batizerana cyangwa se bakundana batizerana, bityo umuntu umwe akaba ashaka kujya yumviriza ubutumwa cyangwa se ibibera kuri telefone y'undi mu buryo bwo kumuneka kugira ngo atabasha kumuca inyuma. Cyangwa se bigakoreshwa n'ababyeyi rimwe na rimwe barimo baraneka abana babo kugira ngo bamenye nimba ibikorerwa kuri telefone zabo byujuje ubuziranenge. Hari nanone indi kode twabazaniye yindi nayo wifashisha, ariyo *#62#. Iyi nayo ni kode nziza y'ingenzi ukwiriye kumenya, turaje tukugezeho byinshi biyiranga cyangwa se ikora. Iyi kode rero iyo yihamagare niba ushaka kumenya ko guhamagara cyangwa se ubutumwa, kwandika ubutumwa bugufi n'ubundi butumwa bujyanye n'iyi phone yawe urimo urakoresha buri kujya ku yindi nomero, kuko ushobora kwandika ubutumwa bukajya ku yindi nomero, wahamagara bikabanza bikanyura ku yindi nomero mbere y'uko wowe ubibona cyangwa se uwo uhamagara abasha kubibona. Ni urugero, ushobora guhamagara nomero Y, noneho bikabanza kunyura kuri nomero X, aho ngaho bigatuma ya nomero X ikumvira amabanga ugiye kuvugana na wa wundi uri gukoresha Y washakaga kuvugisha. Ibyo ngibyo rero bigenzure ukoresheje ino kode. Twongeye kandi kubazanira indi kode ariyo #002#. Iyi nayo ni kode wakwifashisha mu bintu byinshi bitandukanye tugiye kubagezaho, kuko iyi ngiyi ni kode y'ubwenge udakwiye gucikwa. Iyi kode rero ni kode y'ubwenge kandi ikomeye, ni kode mpuzamahanga igufasha gufunga ubwoko bw'amakuru yose yaba akorerwa kuri telefone yawe, waba uzi cyangwa se utazi, harimo bya bindi byo kukwibira amakuru ndetse n'ibindi. Iyo ukanze #002#, ubasha gufunga amakuru yose yaba akorerwa kuri telefone yawe, waba uyazi cyangwa se utayazi. Iyi ngiyi ntigucike kuko ari iy'ingenzi mu buzima bwawe. Twakomeje rero, twakomeje twongera kubagezaho indi kode, ntabwo duhwema kubagezaho ibyiza. Ni *#06#. Iyi nayo ni kode utagomba gucika kuko nayo ni ingenzi mu buzima bwawe. Reka nze ngusasanurire buri kimwe cyose ikora, nawe urahita wemera, ndakurahiye. Iyi kode rero iyo umaze kuyemeza muri telefone yawe nibwo umenya ubwoko bwa telefone yawe, uhita ubona email yayo byihuse, ku buryo umuntu ashobora kuba yayikwiba ukaba wari waranditse email yawe ahantu runaka, ukaba wahita wifashisha iyo email ureba iyo telefone yawe iyo ariyo. Nimba wari umuguyeho ugasanga afite telefone yawe, ukavuga ati zana turebe neza nimba email nari mfite cyangwa se nayiguranye ihuye n'iyi ngiyi nsanze muri iyi telefone, ngufatanye kugira ngo ubashe gukurikirana neza amakuru ajyanye na telefone yawe. Yewe ushobora no kujya kuyiburana bakakubaza ati email yayo ni iyihe, ukaba wahita uyitanga mu buryo bwazagufasha. mu gukurikirana amakuru yose ajyanye na telefone yawe, ndetse binayifasha gutandukana n'izindi kuko ntago ziba zihuje email, ukanamenya ndetse nimba iyo telefone ikomeye cyangwa se yoroshye. Hari imibare bahita bakwereka iyo ugeze kuri 7 n'8, nibwo uhita umenya ese iyo telefone ni 1, ni 2, ni 3, ni namba ya kangahe. Iyo usanze rero ari nka 01 ku mubare wa 7, 01, ubwo aba ari nomero ya mbere, aba ari telefone ikomeye. Iyo usanze yenda ari 010, uhita umenya ko iyo telefone ari nomero ya 10, uhita umenya ko iyo telefone nayo ikomeye mu bwoko bwo budasanzwe, nimba ari iy'ubwoko bw'imbere cyangwa se iy'inyuma, uhita umenya neza neza telefone ugiye kugura nimba ikomeye cyangwa se idakomeye. Izi kode nazo mubona hano kuri screen cyangwa se muri iyi videwo, nazo nizo bita the James Bond code, arizo zigufasha kumenya umunara urimo urakuraho amarezo igihe urimo uravuga cyangwa se igihe urimo urahamagara. Iyo uzemeje muri telefone yawe, uhita ubona umunara urimo urakuraho amarezo, kuko ako kanya iyo umaze kubyemezamo uhita ubona umunara urimo urakuramo amarezo. Sangiza inshuti n'umuryango ino videwo ukora share, like ndetse na comment, kugira ngo turusheho kubasangiza videwo z'ubwenge kandi zikenewe kurusha izindi zose. Murakoze cyane, turabakunda cyane kandi turabishimira, muri inshuti z'akadasohoka. Imana ikomeze ibarinde kandi ibashyigikire, ibishimire mu byo mukora byose. Ciao ciao.